Icyo kibazo cy'umuceri wahinzwe mu Bugarama ntugurishwe cyageze ku mukuru w'igihugu kifashe gite? Abahinzi b'umuceri baravuga ko amezi agiye kuba 3 basaruye, ariko bakaba barabuze amasoko, bakavuga ko bugarijwe n'ubukene kandi barahinze. Ijwi ry'Amerika yarabasuye. Temistokle Mutijima. Aya madepo aya abiri toni 500 zirimo, iri itarimo. Iyi mbuga mugereranyije bamaze gupakiraho nka toni zingana iki? Bamaze gupakiraho toni nka 130. Ukigera ku bibuga by'ubwanikiro bw'umuceri aha mu kibaya cya Bugarama, usanganirwa n'amasiteri y'imifuka minini y'uyu muceri atondekeranyije kuri izi mbuga ngari. Uwo nawo ni uwaharunzwe by'amaburakindi nyuma y'aho inzu z'ubuhunikiro zuzuye, biba ngombwa ko abahinzi baba bashyize aho ku mbuga ubundi zakoreshwaga mu kwanika gusa. Kuri aba bahinzi, ibyo byakozwe mu cyizere cy'uko abaguzi baboneka vuba. Nyamara kuri benshi mu baganiriye n'Ijwi rya Amerika, amezi abaye hafi 3 amaso yaraheze mu kirere. Twatangiye gusarura kuva mu kwezi kwa gatandatu mu matariki abanza. Igiciro batubwiye twaracyemeye, ariko ntabwo baza kutugurira umuceri, twe tukibaza impamvu tukayibura. Aho mpagaze hari imifuko 15, umuntu yagereranya nka toni na 400 gutyo. Niwo musaruro wari wabonye? Nta musaruro uragurisha? Ntawe ndagurisha, dore nguyu uri hano. Twari tumenyereye dusarura, umuntu yamara kwanika akanura agashyiraho, nyuma y'icyumweru kimwe bakaza bakatugurira, ariko ubu siko byagenze. N'abasaruye mu kwa gatandatu imiceri yabo iracyahari. Ku bw'aba bahinzi b'umuceri, ibura ry'abaguzi riragira ingaruka nyinshi, ku isonga ubukene no kutabasha gukemura byinshi mu bibazo biba hanze. Turakennye, turakennye, ubu ntawe ukirya umunyu, turawusaba abavandimwe, abaturanyi, mbega dufite ikibazo. Ubu duhagaritse imitima, dufite abanyeshuri, ejo ni mu kwa cyenda bakaba barafunguye. Turashonje, abana ntibazajya kwiga kubera kubura amafaranga, guhinga ntituri guhinga kandi ubu twakabaye twararangije guhinga, bamwe bari batangiye gukoropa. Urumva rero nta kindi cyizere, icyizere ni uyu muceri. Ukabona minerivare y'umwana, ukabona mitiweli, urabona ko mitiweli ubu bamwe bari kubajyana ku murenge bakazana mitiweli, ntayo ndegereje ku muceri. Bavuga kandi ko umuceri watangiye kwangirikira kuri izi mbuga z'ubwanikiro, ndetse ubu impungenge ni nyinshi mu gihe ibihe by'imvura birimo kwegereza. Bagasaba inzego z'ubutegetsi gukora iyo bwabaga zikabashakira abaguzi niba inganda zaha mu kibaya zitagishoboye kubagurira umusaruro. Turasaba ko badukurira intuzi y'imyaka yacu hano, gusa imvura ko iguye kabisa nk'hano twaba twungutse cyangwa se bo babungutse. Turasaba ko batuvuganira nyamuneka bakadutabara, nyine bakadutabara, mbega natwe tukitabara. Twabasabaga rero mutuvugire nyaboneka, iyi miceri y'abahinzi iva ahangaha ye kwangirikira ahangaha. Tuzi neza ko dufite ubuyobozi bwiza bwita ku baturage, byaba rero binababaje rwose bataturebereye, tukaba tumeze nk'aho twibagiranye. Ijwi rya Amerika yagerageje kuvugana n'abategetsi haba ku rwego rw'akarere ka Rusizi n'urwa Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ku ntandaro y'ibura ry'amasoko ku musaruro w'umuceri aha mu Bugarama n'icyaba kirimo kurikorwaho, ariko ntibyadushobokeye. Inshuro zose twabahamagaye kuri telefone ngendanwa ntibitabaga, n'ubutumwa bugufi twaboherereje kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari batarabusubiza. Ikibazo cy'ibura ry'isoko ku musaruro w'umuceri aha mu Bugarama cyaherukaga mu mwaka w'2021. Icyo gihe ba nyir'inganda ziwutunganya bavugaga ko batarimo kuwugura bitewe n'uko uwo baguze mu bihembwe byabanje batabashije kuwubonera abaguzi. Ibyo bakavuga ko byatewe n'isoko ryawo ryishwe n'imiceri iva mu bihugu bituranyi izihendutse cyane kurusha uwo bo batunganya. Iyo miceri mvamahanga yinjira mu gihugu izanwe n'ibigo ndetse n'abacuruzi ku giti cyabo. Imyinshi muri iva mu gihugu cya Tanzania, ariko hari n'iva mu bihugu bya kure nka Pakistani na Tayilandi. Ikibaya cya Bugarama ni kimwe mu bifite ibishanga by'ubuso bugari buhingwaho umuceri kurusha ahandi mu Rwanda, na hegitari zisaga 1500. Imibare y'inzego z'ubutegetsi igaragaza ko hahera toni zisaga 7000 buri gihembwe cy'ihinga. Ntibyadushobokeye kubona imibare nyirizina y'umusaruro waba umaze kugurwa n'inganda. Icyakora ku buhunikiro bunyuranye twasuye, abahinzi bagaragazaga ko toni zimaze kugurwa ari nkeya cyane bagereranyije n'izo basigaranye haba mu bubiko no hanze ku mbuga. Iki gishanga gihingwa n'abahinzi bava mu mirenge itanu igikikije ya Bugarama, Muganza, Gikunda, Mvura, Nyakabuye na Gitambi, yose yo mu karere ka Rusizi. Temistokle Mutijima, Ijwi rya Amerika mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ubu ejo nagize nshakisha amakuru ku interineti, nza kubona kuri social media umuntu cyangwa abantu batabaza ni muri Rusizi. Batabaza ko bahinze icyo tubatoza tubabwira, bahinze umuceri bareza, ariko bigeze aho uwo muceri amatoni n'amatoni arababorana kuko ntafite aho ajya, ntafite abayagura. Murabizi, mwari mubizi, mwari mwabyumva. Erega ubwo namaze kubibona kuko njye ntabyo narinzi. Ndabaza, fata telefone ndabaza abantu, ngiye gusanga nsanga wari minisitiri agriculture arabizi, wari minisitiri wa commerce arabizi, local government ngira ngo byari biraho, ntabizi arabizi, byose biraho biri hagati. Muri ibyo byose Prime Minister wasubiyeho wari uriho nawe yari abizi igice, ikindi gice kinini atakizi. Ariko ubwo ni abantu bafite ibyo bibazo, guhinga, kweza, ibyo byose batanze imbaraga zabo, bakoresheje amafaranga yabo, baritanze, kandi bakora ibyo tubatoreza gukora, ibyo tubasaba buri munsi. Ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe mutubwira kongera guhinga umuceri, cyangwa muzagaruka hamwe mwongera kutubwira guhinga. Ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo. Abaminisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari gukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwa. Byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs gute? Icyo kibazo ariko nka bya bindi mugani w'Abanyarwanda, ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka, ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka, turaza gukomeza iyo suka kuyihingisha, ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo. Ndavuga kuri ibi gusa, ariko ndavuga no ku bindi bisa bityo, hagomba kugira ubibaza. Ubu namwe rero mubaye abadepite, hari abadepite bagomba kuba bashinzwe utwo turere, bashinzwe kureba imibereho y'abaturage, ibibazo bafite. Ubwo namwe muzajyaho mujyaho mubimenye, ntimubivuze, ntimubikemuye, cyangwa ntimuzabimenya. Ubwo se ibyo twaba turimo ni iki? Mwaba mwabereye iki abadepite, cyangwa se abazaba minisitiri bazaba babereye iki ba minisitiri? Bazaba babaye ba minisitiri ngo bigende gute, ngo bimare iki? Niba badashobora gukemura ikibazo nk'icyo ngicyo kireba abaturage gutyo. Ariko reba noneho n'uburyo nabimenyemo. Nabimenye mbabwiye ko nabibonye ku social media, nuko tudafite hari ziriya nzego mujya mwumva ngo ziperereza, ibyo baperereza sinzi ibyo ari byo. Perereza ni ugushakisha Ntabwo ari umwanzi ufite imbunda uri burasa abantu gusa, no ugomba kumenya n'indwara yateye ahantu igiye kwica abaturage, inzara aho iri igiye gusonzesha abantu, ndetse ukamenya n'icyaba biturukaho, ukabishyira mu nzego z'ubuyobozi zindi, hamwe mugashakira icyo kibazo igisubizo. Ariko urumva byose hari cabinet ishize, hari abadepite bari bariho, hari intelligence, hari ubwo se murwaye iki mwese? Mwarwaye indwara imwe gute? Kandi ubu ni urugero ntanga gusa, hari n'ibindi bisa bityo byagiye biba cyangwa se n'ejo bizaba. Ndabivugira nabitinzeho, ndabivugira kugira ngo abantu bajye batekereza inshingano baba bafite, ndetse ku buryo iyi nshingano utayishaka ntawe twakubitira kuba umudepite cyangwa kuba ntawe twarwana nawe rwose. Utabishaka wabireka, wavuga utari ku bintu mushyiramo yewe simbishoboye simbishaka. Waba uri minisitiri, waba uri umudepite, uti mushaka undi, yewe ibi nifitiye ibindi byanjye nkora, mu mwanya njye kubyikorera rwose. Uwo mwanya utararangiza no kubivuga twaba twaguhaye icyo ushaka. Ariko niba wafashe iyo nshingano ugomba kuyuzuza byanze bikunze. Naho ubundi aho hose na Rusizi twagiyeyo, buriya rero byaho twiyamamaza tubwira abantu ibyo tuba tubeshya. Njye ntabwo nshaka kubeshya rwose, ntabwo nshaka kubeshya. Icyo ntashoboye mvuga ko ntagishoboye, icyo nshoboye ndagikora. Ntabwo kubeshya abaturage kurindaho bagira ibi bibazo bigomba kwihanganirwa na busa. Ikindi noneho nacyo kiri aho cyane, maze iminsi cyumva narakihoreye, ariko noneho ndagira ngo nkiganire nawe. Amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya.